wowe umushaka batangiye guhagura kimeze nabi imeze nabi no no naraho yo kurongora kandi barangiye kukwinjiramo noneho we rero kandi we ntinyabyiteguye nyagabyiteguye noneho uzajya kumushyushya yaragoye azashyuhe abishaki utangira ahubwo ushaka no guhita usohora nta nicyo urakora utangira we ubese urangiza wagitangira urangiza gitangira kubera ko wabishatse mbere noneho kuko washyushye wowe ushaka guhita ushyiramo nawe rero kubera nyine aba ari umugore kandi anakubaha akanabyemera.